rero nta mpamvu yo kumbaza ngo kuki ukunda abagore akakanya umuyobozi w'inama y'abagore nahari arari none se nyine ni gute mushingire ng'abanyamakuru n'abandi bantu bandwanya ngo nkunda abagore nadakunza abagore bwo nafite n'ikibazo gikomeye ngo mfite umuntu witwa fite ubuhanuzi bukomeye yego bwo umuntu witwa Bahavu amavuta ko urumva zamutse none iki kirere turagiye bwo umuntu witwa nde Bahavu uyu Bahavu buhanuzi bwe mfite mbumaramye imyaka ibiri yego ntabwo ndabushyira hanze kuki natigeze mushyira hanze ahubwo nagerageje gushaka abantu bishuti ziwe ngo mbabwire ngo bazamubwira azamamagare kuri 0780052980 muho ubuhanuzi bwa ariko nana natanamamagara nzabunyuza hano ndabizi ko ashobora kubakoresha social media buzamugeraho kuvuga ngo ni umwana w'imihanda ugasanga ari kukinira ku bantu ngo ntiyabishyura ngo nayo yibuka ngo azagira ese imbi ikiganiro cyanjye yabonyemo nka miliyoni 5 cyangwa 10 ko mbizi ko kimaze kurebwa n'abantu benshi banangiriye umuhwe kandi ibyo mvuga ari ibinyoma kubera ko atamperezamo n'ibihumbi 10 ariko niyihangana komerezaho niyongera kumbwira tugirane ikiganiro njyewe tuzagwana ese uyu mukobwa arari kuvuga ati njye wanyemereye 10,000 ngo birangira ngo utabimaye ngo mbwira ko mara bikumuntu none ngo njye ngo ndimo kwicuza uwo mukobwa mwicaje kunyura kimirayi eh ubaze imyaka afite ngo ufite imyaka ingahe 22 ngo afite imyaka 22 ese ni gitama mbuga bashuka bino fashe twatuntu twagiye igitondo cyiza igicamusi cyiza aho ndasuza abantu baba bari mu Rwanda ndetse nsuze n'abantu bari hanze ushaka kurebye ikintu kiganiro bwije cyangwa se ushaka kubikirebye bukeye niyo mpamvu nange nkubwira ngo igitondo cyiza cyangwa se igicamusi cyiza bitewe na uherereye ndetse nkwifuriza gukomeza kugira amahoro y'Imana ndetse no kugira ngo imbyisha ya izajye ihorana namwe ndetse izajye ibahoraho nge nitwa Mwire Johnson ni njyewe muri kuvugana ndetse turi kumwe na Noheli official imbere yanjye tujye kuganira ibintu bitandukanye Noheli umeze neza cyane turashima Imana turi amahoro dusuhuje abakunzi ba Muhire ndetse dusuhuje abakunzi ba profete byukura bagirana Noheli official Imana niba humugisha. Amen. Nkunda ko iyo tugiye gutangira ikiganiro utangira kugira ngo usenga kugira ngo tuniragize Imana mu kiganiro twatangira. Mana turagushimiye uri Imana ikomeye uri ibyiringiro byacu uri agakinga k'amakuba ubereye maso abagutegereje kandi abagushakana umwete bazakubona. Dusengeye abakunzi banjye dushendeye isi yose muri rusange dusengeye igihugu cy'u Rwanda. Dusengeye abanyarwanda dusengeye abana b'u Rwanda dusengeye abakunzi bose badukurikirana kuri izi mbuga nkonyirambaga kugira ngo ukomeze ubane nabo kandi umugisha wabeho uri alfa uri omega uri tangiriro ukaba niherezo ijambo rya ni ryo kwizerwa ibintu tugiye kuganira hano bigira ibintu byimura mu mitima y'abantu bigira aho bibatereka naho bibashyitsa bigira hano bivana abantu bigira hano byururutse imitima y'abantu yari imerewe nayo muri iki gihe kandi mana abababaye tubabarane nabo kandi abishimye twishimane nabo nk'uko ijambo ribivuga ndagushimiye kuri alfa ukaburi omega ukaburi tangira ukaba niherezo urakoze bana n'abakameramani n'abanyamakuru badusuye uyu munsi wanone kugira ngo tuganire mu izina rya Yesu Kristo amen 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 urakoze cyane kuturagiza Imana murakoze cyane ndetse ni tuba dukeneye kugira ngo Imana inabureze cyangwa se ihumugisha ibyo tuba tugiye gukora natanye nkubwira ngo umeze neza ndashimye Imana ndakomeye nubwo akagiripe kamereye nabi ndetse n'imvura ikaba yaguye ariko muri make ndashimye Imana ndakomeye Pawulo yaravuze ngo umuntu w'inyuma naho yaba adakomeye ariko umuntu w'imbere arakomeye kuko
Bibiliya avuga ngo dushobozwa byose na Kristo uduhimbaraga. Yego. Wambaye neza gakweto keza, agapantaro keza, agakote keza. Uranaberwa by the way. Nawe natinya kubikubwira. Turashimira Yesu wabikoze. Turashimira Yesu watsinze Satani ku musaraba. Amen. Turashimira Yesu ko ari we wenyine ubikora. Hari igihe twabayo tudafite shinge na rugero, ariko ubu turashimira Imana ko yagiye igenda ibigenza neza uko bukeye n'uko bwije. Ni Imana rero y'amahoro, ni Imana yo kwizerwa, ni Imana y'Abanyarwanda, ni Imana y'isi yose, ni Imana y'ababi, ni Imana y'abantu beza. Byose ni kubw'Imana. Byose ni kubw'Imana. Ijambo riravuga ngo nzi neza ko nakibasha kurogoya imigambi y'Imana. Amen. Kandi ijambo rikuvuga ngo naho imitima itatoha inzabibuzo zijyagira guteza izera imbuto. Ngiye gutangira mvuga yuko atari ubwa mbere dukoranye ikiganiro hano kuri zino cano cyangwa se kuri ino cano yacu. Ndetse mbona kugira ngo dutangire ku makuru amazi iminsi yose cyangwa se ku makuru yagiye avugwa mu bihe bitandukanye. Ngiye duheruka gukora ikiganiro twari turi kuri saga yuwitwa Asia cyangwa se Madame Théogène. Byakomeje kugaruka benshi bavuga yuko bino bintu ngo shaka kuba ngara agatwiko ndetse nawe ukagaruka kuvuga yuko atari agatwiko ndetse udakeneye kuba wanabitwikiraho cyane cyane ko atari byo kugira ngo twikireho. Ndetse abandi bakomeza babaza bavuga yuko ngo ugiye gusohora indirimbo ngo kugira ngo zimenyekane cyangwa se kugira ngo abantu bazazimye ari kuzakoresha buno buryo kugira ngo utwikire ku muntu nkuriya. Aka kanya turi kukivuga yuko abitwa ko ari abanyamakuru cyangwa se abitwa ko bakorera kuri zino mbuga nkoranyambaga zikomeye nabo bakwibasiye bavuga yuko ngo wari umusinzi, ngo wabaguriraga inzoga abandi ngo ngo barakuzi bakuzi mu buryo butandukanye. Wowe ku giti cyawe ubivugaho iki? Icyo navuga cyangwa se icyo nabwira abanyarwanda cyangwa se isi yose, kuko ubu nicaye imbere y'isi yose irimo irandeba. Yego. Bibiliya iravuga ngo wima amatwi ibiguca intege, uhanga amaso umusaraba. Njye ndakomeje gusatira Kristo, ndakomeje kwegera mu gihugu cyitwa Siyoni, ndakomeje mu rugendo, kuko Bibiliya iravuga ngo hahirwa bafite mu mitima yabo inzira zitunganye zigana i Siyoni. Jambo ari kuvuga ngo iyo bageze mu gikombe cyitwa banka bahahindura ahantu h'amasoko. Icyo nshinzwe si ukumenya amatiku y'abantu, ahubwo icyo nshinzwe ni ugukomera nkamenya umwami nkorera, nkamenya aho ndi kujya, nkamenya aho ndi kuva, kuko aho ndi kujya niho hafite umumaro kurusha aho ndi kuva. Rero abantu badukurikiranye ikintu nababwira cyo ni iki ngiki? Ni ukubwira abantu muri rusange nkababwira ngo nibareke Imana ikore, bareke Imana isohoza amasezerano y'igihe yavuze. Ntabwo nashatse gutwikira kuri rira zina ry'ura mu mama, ahubwo natanze ubuhanuzi. Ndanubwo nashatse kugira ngo meeting cyangwa ngire icyo naba, ahubwo natanze ubuhanuzi. Ndanubwo nshinzwe kugira ngo niyamamaze, kuko umuntu wamamaye n'umwe wenyine ni Kristo wamennye amaraso ku musaraba. Amazina ajya apfa, amazina ajya arangira, ariko ubugingo bwo niburangira. Abantu duharanire gushaka ubugingo, kuko nibwo buzabona Imana. Rero kijyanye n'indirimbo, si ubwa mbere nararirimbaga kandi indirimbo zanjye zikaribwa abantu bakazikunda. Nk'indirimbo Byukura bagirana Noheli yamenyekanye cyane mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Indirimbo yitwa Ubutwari bwa Kristo by Byukura bagirana ni indirimbo nasize hanze, irimo umuramyi, ni indirimbo irimo umuramyi witwa Mami SP. Ni indirimbo nziza cyane naririmbanye nawe uri mu mama mu Gatenga. Indirimbo iramenyekana cyane mu Rwanda no mu mahanga. Indirimbo yitwa Igitambo cy'amaraso yanjye nayo ni indirimbo yakoze ku mitima y'abantu barayikunda. Rero nimba abantu barakunze izo ndirimbo mvuze bakazireba bakanazimenya, ejo bundi nkakura indi ndirimbo ivanga aho nari ntuye soho nyituye Yesu yaranyimuye, aho nari ntuye mu mafuti, aho nari ntuye mu tubari, aho nari ntuye mu bumayibobo, aho nari ntuye mu kiderenga, aho nari ntuye mu makanevu, aho nari ntuye nkora ibibi. Noheli wa kera njya nkunda kubwira abantu ngo yaba mwiza. Noheli uyu ngubu bareba yaba mubi, yanaba mwiza. Rero Noheli w'uyu munsi ni mwiza, kuko Noheli wa kera yarahinduriwe. Kuko na Yobu yageze gute yarahinduriwe, ahabwa ikintu cyitwa iki? Ahabwa ikintu cyitwa agaciro. Yego. Rero abantu be kumva ngo indirimbo nakoze ngo yaramenyekanye yitwa Siho Nyituye by Byukura bagirane Noheli, ni indirimbo nziza cyane, ni indirimbo y'amateka y'ubuzima naciyemo. Rero abantu nibatinde ko iyi ndirimbo kuko yamenyekanye, barebe n'izindi nakoze, bazasanga ari indirimbo zagiye zimenyekana. Imana ibahe umugisha, murakoze.
muhayise hawe cyangwa se aha abantu bakunda kugaruka cyane bagaruka ikucitwa ngo wanwaga inzoga ngo wakundaga abagore ahubwo nkibaza ngo utarakira Kristo banza na ibyo bintu bye byarakubase reka mbira abantu ngo noheri yari umustara byina muri MTN noheri yakoraga mutubari ari umudija dija mutubari noheri ni gutatari kumwe inzoga icyo gihe ni gutasa tari yemerewe kuko nimara kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje Yesu yahisamindura kuko birivuga ngo iravuga ngo ibyakera twe kubyibuka yego ahubwo twibuka ibishya ukimara kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ubamaze kuba icyaremwe gishya muri Kristo Yesu ibyakera ntabwo babikibuka ku buzima bwawe urumva rero hasi ahahise nahahise nahahise ibyo gukunda abagore ni ikintu ndi n'adese ubundi wabora kudakunda umugore gute kandi ukora mu kabari Ndagomere kora kubakunda kandi na mama umbyara ari umugore. Na mama umbyara nubwo atakiriho aho hari yaruhukiye mu mahoro ariko yari umugore. Mugere nabantu gitoko yaravuze ngo akaburane kaboneke ni nyina w'umuntu. Yego. Uzamenya neza ko ikintu cyo gifitiye agaciro ariko cyagucitse. Uzamenya ko arufite amahirwe yo kuba wakunda umuntu ariko umuntu yakuweho. Rero reka mbabwire ngo nta mpamvu yo kwanga igitsina gore nicyo kitubyara na Yesu yavutse ku mugore. Rero nta mpamvu mfite yo kwanga umugore cyangwa se gutuka abagore nibo batubyara niba mama wacu urugero ngo mvuze ngo nanga abagore madamu les services niko bavuga yego excellences iki bamwita ngo iki madamu nyakubahwa excellence yego sumu mama ni mama wanjye utubyara ni mama w'abanyarwanda ni gute nakanga abagore se ahubwo umudayimoni watuma ubona abantu banga abagore asubire mwirimbi none nange ndo muhanuzi mwoherejeyo tugomba kugira gute tugomba gukunda abadamu nibo batubyara nibo batuzanye ku isi nibo batumye na Yesu aza mu isi yacu yanduye arapfa arabambwa arapfa aranazuka ubu yicaye iburyo bwa se mu ijuru natwe tuzamusangayo rero nta mpamvu yo kumbaza ngo kuki ukunda abagore aka kanya umuyobozi w'inama y'abagore nahari arari none se nyine ni gute mu mushingire henga abanyamakuru n'abandi bantu bandwanya ngo nkunda abagore nadakunza abagore ubwo nabafite n'ikibazo gikomeye ubwo ndagushubije kandi ati nakunza abagore cyari ikibazo gikomeye ubihuza gute kukuba ubifatanya n'ahise wabaye nde bavuga ati nubundi noheri niyize nta nakazi agira akora nubundi ibyo byose byo kugira ngo aze twike nundi no kugira ngo azibonere umugati cyangwa se no kugira ngo aze akomeze nyine adutesha umutwe cyangwa se atuvane mu byacu kugira ngo nawe uyibonere umugati bihuza gute uwo nambuye amafaranga ze ajye kundega muri ribu ndamusubiza uwo nibye aze ndabimuha kuko Matayo ni Matayora ni Zakayo ngo Yesu yagezeyo yamusanze mu giti hejuru aramubwira ngo Zakayo ururuka uyu munsi ndarari wawe abantu ngo babonye ari kumwe na Zakayo baravuga ngo agiye kurara ku gisambo agiye gucumbika ku muzima mubi agiye gucumbika kuri uriya muntu wambura abantu ngo yari umusoresha w'ikoro ari umuntu mubi cyane ngo wamburaga abantu ngo ariko Yesu amaze kugera mu bugingo bwe amaze kugera iwe ngo amateka arahinduka Zakayo ngo aravuga ngo buri muntu wese nambuye ndamukubira uwo nambuye miliyoni ebyiri ndamukubira muhe ebyiri muhe eshatu cyangwa enye bose ngagenda bagira rero niyo mpamvu nabwira abantu ngo njyewe narababwiye ngo aho nari nuwe siho nyituye Yesu yampinduye icyaremwe gishya ntabwo naje gushaka umugati muri YouTube ntabwo naje gushaka ibintu birenze ahubwo naje kubwira abantu ngo nibakizwe bagere ku musaraba tunyure hano kuri YouTube dutanga ubutumwa burahumbura abantu burakura abantu mu rujijo burakura abantu ahantu bari bari hatameze neza ubinjiza ahandi hantu heza murakoze cyane uyu munsi ufite nawe channel ndetse channel yamaze no kuzamuka ubona ko hariho n'indirimbo zawe nziza zikozwe neza tukwitegeho iki ufite channel ariko ntabwo ari channel yubatswe vuba nk'uko abantu bari kubitekereza ni channel yatangiriye kera iriho izo ndirimbo zamenyekanye mbere nabwiye abantu uyu munsi mu rwego rwo kwirinda akajagari no kwirinda kwiriga abanyamase mbwira ikimana iri kumbwira ku bantu nyitambutse nyinyuza aho ngaho abantu bakiriho muri abantu babohoke bitegura ibiganiro bigiye kujya binyuraho bitegura indirimbo nziza bitegura ivuga butumwa bitegure mbese bitegure nyire bagiye kubona ikintu cyitwa ubuhanuzi bwinshi bugiye guturuka ni ijambo ry'Imana rero icyo navuga kindi ahubwo umuntu wese waba warambonyemo Imana agakunda
iyereko riri muri profete byukura bagirana noheri ahubwo azanwe rinda ashaka kugura kamera ubu niyo ndi gushaka kugura nashaka kugura kamera nkagura terapie nkagura computer nkagura ibikoresho byose kugira ngo nyintambutse ivuga butumwa ryiza niriwe njya mu bantu niriwe njya mu bantu ngo niba ngo hajya ngo niba byabindi ngo babyita ngo iki ngo mwakoranye ibiganiro mufatanyije ngo niba ngo ari hajya babyita gukira footage ngo ni footage yeah biriya ntabwo nkeneye kujya nirwa niruka abantu bambira ngo kuko kofira yitinga iki njyewe nkeneye kujya nkora ibyanjye kandi ndabizi imana izakigikira ibi byumi bimwe kuko n'abapagane badija mutubarira irabibaha nkaswe njyewe uzaba ugiye kujyunyuza hiyo bavuye mu karuga gakorera imana yego yego ejo bundi ugire gutya cyangwa se numve inkuru n'umunyamakuru nawe sinzi nababaze kuba ngo nakasa mutwe avuga ati uri ano heri muvuga ko ari mu profeti cyangwa se ari muvuga butumwa si ukubeshya ngiye rwa mugabo yanguriye yanguriye inzoga nuna uri amuntu nago navuga ko ari umukozi w'Imana ibyo bintu wabyumvishe gute cyangwa se byakire gute uwo muntu ntabwo muzi ndamwita ngo neminyawe eminyawe ngo namuguriye inzoga niko yavuze yego rwose ngo na mwana nsangi sinzi uburyo no byumvishe abindanicarana nawe sindanicarana nawe eminyawe ikindi nta ninzoga namuguriye gusa icyo namubwira nakizwe neza kuko gukizwa nabi bitera umwako impamvu mbivuze nabonye ari umukristo nabonye yiranga imbuto za gikristo nabonye avuga ngo ibyanditswe byera babikotoreza ngo babikotoreza ijambo ry'Imana cyangwa se babimenya bakoresheje ijambo ry'Imana nabonye ngo babigenzuze ijambo nabonye ashobora kuba afite bibiliya muri we yamize nk'urupapuro rumwe cyangwa impapuro ebyiri zamurengera cyangwa se zatuma abantu babona ko ari umuntu w'Imana ariko icyo namubwira sinje kumwibasira sinje no kwibasira abantu no kumubwira ngo niba anakijijwe akizwe neza kuko gukizwa nabi bitera umwako niyo message nahereza eminyabo ko no ku kazi ke numvisha nakugakemanga uvuga ko atagakora neza akazi ke bitewe ngo nuko ngo yari umukozi wo mu rugo akazi ke ntagagakora neza bitewe n'ikintu kimwe niba navaga ngo umunyamakuru umwuga cyangwa se si umwuga sinzi kuko ntabwo umunyamakuru w'umwuga yagiye gufata inkuru hagati y'abantu babiri batandukanye ahagararamo hagati ntagira uruhande agira gute abogamira uwo ni umunyamakuru umwuga ariko umunyamakuru w'umwana mu mutwe ashobora kubagamira uruhande rumwe kuko niba uri umunyamakuru koko uzi neza ko wigiye umwuga w'itangazamakuru wo kugira ngo ujye uha abana amakuru yizewe nta bihuha nta binyoma birimo uhagarara hagati ugahamagara umuntu nk'ubu impamvu mbivuze aherutse guhamagara uw'Imana yanyeretseho nk'iyerekwa uw'Imana yanyeretseho iyerekwa aramubwira ngo mami njyewe nababaye iyo ugiye kubaza inkuru ukabaza ngo mami nababaye uba umeze nk'umuntu ucinye inkoro donc wishe iperereza rye kugira ngo wakire amakuru yego ahubwo urabaza ngo nicaranye na kanaka mu kiganiro ndi umunyamakuru ukora hanahana nicanye na kanaka ibyo ari kukuvugaho nibyo cyangwa se ibyo urabivugaho iki nuko umunyamakuru umwugabaza rero ugiye ngo mami ngo nababaye itangazamakuru ryapfuye riba ryapfuye warishyizemo ibikwasi nk'ibikwasi wamaze gucinya inkoro yamennye mw'amazi ubona byitari uku kwibasira cyangwa se atari ugupfobya icyo uri cyo kandi nta umunyamakuru wa nyabu nashinzwe kuvuga ngo ibi bintu ngo sibyo kuko uwabimuzaniye niwe ufite ikintu cya nyuma kifunga ibi bintu cyangwa kinabigira gute niwe ufite ukuri mu mutima we niwe ufite ikinyoma mu mutima we rero nk'umunyamakuru ugomba kwakira ibyo umuntu aguhaye kuzuva ngo sibyo ngo si Imana ngo kuko ndakeka neza Imana igiye kuvugana n'umuntu ku giti cye ntabwo ibanze ica kwa Jason ngimubwire ngo ngiye gukora iki ngiki ntiyaraca kwa Ben ngive ngo ngiye gukora iki ngiki ahubwo Imana iraza igasura umuntu wayo ku giti cyayo ikamubwira ngo mwana wanjye nguhaye ubutumwa nk'ubu mfite umuntu witwa mfite ubuhanuzi bukomeye yego bw'umuntu witwa Bahavu amavuta ko numva azamutse none iki kirere turagiswa umuntu witwa nde Bahavu uyu Bahavu ubuhanuzi bwe mfite mbumaramye imyaka ibiri yego ntabwo ndabushyira hanze kuki natigeze mushyira hanze ahubwo nagerageje gushaka abantu bishuti ziwe ngo mbabwire ngo bazamubwire azamamagare kuri 0780529 muhe ubuhanuzi bwa ariko natanamamagara nzabunyuza hano ndabizi ko ashobora kubakoresha social media buzamugeraho rero ni ukuvuga ngo ubwo buhanuzi bwa Bahavu mbumaranye igihe kinini ariko sindabushyira hanze yego rero niyo bavu
ari nk'umugumbu bivuze gutya ngahita mbivuga gutya ari nk'umunyamakuru nka yiminyawe yahita mpamagara ngo mbahave ngo mami ngo mwiriwe ngo ndababaye ngo ndababaye ngo muhanuzi prophet ngo byukura bagirane noheri ngo avuze ko afite ubuhanuzi bwawe ngo ariko ngo ntagari gutyo ahubwo y'umunyamakuru w'umunyabwenge uriho umwuka w'Imana ugerageza kuba wazashaka wa muntu bavuzeho cyangwa se byavuga butumwa rya ci hano ukagerageza buryo kirizagera kuri wa muntu kugira ngo azabazahure yego nawe ndi muntu wabufitiye ubutumwa oya ubuhanuzi ubufite muri iminsi nubwo umuntu witwa Bahavu wenyine Bahavu umufitiye ubuhanuzi bukomeye bumaze igihe kinini kandi n'ukuri buri rijance nashaka azamamagara imbumuhe ariko natanamamagara nzabunyuza none online azabumva azabubona Cyose rwo buri abanyamakuru twe tugira amatsiko habonye shaka kwiyo nako kwibaza ngo se bwa wubaje bute nyine ni byiza cyangwa ni bibi kobera ko ari ubwa Bahavu atari ubwisi yose Bahavu azamamagari yego cyangwa se muzakora ubuvugizi nk'abanyamakuru cyangwa n'undi muntu wabuziranye na Bahavu wa hafi uri bwumva iki kiganiro yego agerageza muhe nimiranya mbwati hari umuprofete ufite ubanuzi bwawe yanze guhita bitangaza ariko natanamamagara mu rwego rwo kugira ngo bizamugereho uvanza binyuzaho ubwigiye kimwe nge mu butumwa uyu munsi naje mfite cyangwa se uyu munsi naje ngendanye nabwo harimo kuba hari umuntu yigeze kukuvuga ndetse aza kuguharabika avuga yuko mwaryamanye ndetse nyeka ko nawe wende iyo video cyangwa se iyo icyo kiganiro wakibonye ariko ni wagiye icyo ubivugaho nshaka kugira ngo musabe yarari hano yari agutegereje ubwo twe turi mu kiganiro yinjire mu kiganiro noneho muganire ndetse agize ibyo umwibariza ku giti cyawe nawe aze kugira ibyo agusubiza ku giti cye ndasaba kugira ngo Valentina atambuke atambuka ze imbere yawe muganire kamuterera gatebe nubundi aze hano ari kibazo yahicara aze imbere yawe hano muganire Valentina tambuka mu kiganiro ya murakoze cyane yitwa Valentina ndagusuhuje mu izina rya Yesu Yesu ahimbazwe Valentina byo byose wari waransabye yuko naguhuza na Noheri kugira ngo umubwire cyangwa se muganire imbona nkubone umubwire ibyakubayeho umubwire uko byagenze kugira ngo akubohore nawe ubuhoke ku mutima wawe nshaka kugira ngo ugire icyo umubwira nshaka kumubwira ko yuko atazi impamvu icyatumye mbikora ni nayo mpamvu nifuje guhura nawe namubeshyeye ako namubeshye mfite impamvu ndi kubikora ni nayo mpamvu yampuje nawe bigatuma nshaka kumusaba imbabazi kubera ko icyo ntashakaga ntago cyagezweho njyewe nagiye kureba Vava Donimbogo ahantu akunda kuba ari kuri hoteli teke ubwo ngubwo noneho mageze atinda kungeraho ubwo ngubwo haza umunyamakuru ukorera kuri irano zenda yibagiwe kurugendo urugendo TV ubwo ngubwo nta nubwo muzi ndarangije ambwiye atese ko araka ufite ke kibazo ngamubwiye ati ntegereje Vava atari ko niba utamutegereza njya mbona ukunda kuba uri guseka sinzi ikibazo ufite namubwiye ati ntabwo naseka kandi umwana wanjye agwaye ati Paul yarangije aragenda yaka inzoga arayinywa aza yicara iruhande rwanjye angije arambwiye ati rero njyewe ndashaka kugufasha yuko urabizi neza ko muri iki gihe ibintu byose aba ari inyungu ntago nagufasha gucyo gusa ati nshaka ko yuko uriya mupasiteri bavuga ko yuko ari indaya ariko nta gihamya gihari kimwemeza yuko ari indaya ati rero nshaka kumfasha ukavuga ko yuko wajyamanye nawe ubundi narangiza nkaguhereza ibihumbi cumi ukavuza umwana wawe ego arangije arambwira ati weho uvuge ko yuko aho umukobwa w'ishuti yawe wagwaye nimero ze noneho mukajya murasengera kuri telefone umukobwa akakumvisha buryo kino yari ari umuntu mwiza noneho igihe kikagera akaza kukubwira ko agufitiye ubuhanuzi warangiza ukamubwira ati ese wabumbwiye akakubwira ati wapi nago ari ibyo kuvuga kuri telefone nanjye narangiza nkamubwira ati ntari ibi ngwino mu rugo
nibwo ngubwo yaraje turangije turajyamana ariko namanje kumuzimana ya Fanta turanaganira aranamanurira ati mani gwaye umugabo atagiye kukujyana hanze ati Imana iguhinduriye amateka ndangije navuga tese mu buhe buryo ati rero umugabo Imana iguhaye ati ni njye uvuga ubutumwa ndangije ndavuga ati nta kibazo ubwo ngubwo hashize nk'iminsi ibiri namamagara kanga kunyitaba igihe anyitabiye ndangije ndavuga ati bimeze bite kutambwira ubwo ngubwo arangije aransubiza ati ndi gushaka amafaranga duturi na Kigali nago wasubira mu ntara cyangwa ngiye nsubire mu ntara kandi ni umukozi w'Imana ubwo ngubwo umunyamakuru yarambwiye ati naba ari byo mvuga kwako yuko umwana wanjye yaragwaye kandi nta bushobozi mfite nuwo namubyaranye nawe ntagabe na mu Rwanda aba muri Canada ndangije ndemera ndagenda ndabivuga rero icyanteye kusaba imbabazi n'icyanteye kuba namushyira hanze ni ukubera ko yuko akoresha abantu aprofita abantu mu bibazo byabo agashaka kubakoresha amakosa yarangiza nta nabakemurika ikibazo bafite yarankoresheje ikibazo nari mfite ntiyigeze agikemura twashoje ikiganiro arangije arambwira ati reka ngende nishyure inzoga na nyoyo arangije aragenda ndangije ndamutegereza ndamubura ngiye kumureba nsanga yagiye saba nimero yari ari gukoresha ku kamwanya kuko telefone ye barayimwibye barangije bameza nimero muhamagaye yanga kunyitaba arangije arambwira ngo ninkoreshe message message ndamwandikira ngo ati ni Valentine mushuti wa Dorimbogo wa undi mumaze gukwanda ikiganiro arangije arambwira ejo muhamagaye ntiyacamo ariko ndebye kuri WhatsApp inza kuyibona ndangije ndamwandikira tese bitati ni sawa ati none se ko mbona utuje ati nabwo ntuje ninza mu kazi nza kuvugisha ambuga ati oke nari binuza mu kazi uzamvugisha hashize nk'iminsi ibiri ndongana mwandika naho gatese bimeze bite ko nta kintu buri kumbwira ngo ndibuze kukuvugisha ngo nimba ndibugere mu kazi ngo ntari bi ariko amakuru nkayahabwa n'abandi baba ariyo ko buri munsi aba ariyo ndangije navuga ati ntisuzuguza kuri we mweke ko yuko amafaranga nyakeneye cyane yo kuvuza umwana wanjye ndangije navuga ati se ko icyaka kinyishe ndi kugerageza ngo ndebe ko icyaka kinyishe wanguriye n'agafanta cyangwa se ukangurira n'akabyeri arangije arambwira ati nta amafaranga mfite ndangije ndamwira nk'ejo ndangije ndamwandike navuga ati nshaka guhura na Noheli tukagirana ikiganiro atariko nubwo ngiyeyo icyaka kiranyishe nkange jambwe ati wowe ugiye guhura n'umuhanuzi ati umuhanuzi ari bukumara icyaka nta kibazo gendore nawe nangije ndagenda ko nyine nari ndi kugira ngo mucire isiri yuko ibyo twaganiriye ngiye kubishyira hanze kuko icyanteye kubikora ntacyo yigeze akemura ubwo ngubwo ndangije navuga ati uyu mwana ari kundusha ubwenge ndangije nibwo navuze ati reka nguhamagare aribwo wamfashe ikiganiro ndi gusaba Noheli imbabazi hari n'abandi bagore ajyagirana nabo ibiganiro akanga kubishyura bamwishyuza akavuga ngo ndi umwana w'imihanda ngo naje kwihigira ngo nibicamo nzabibuka njye rero ndagira ngo mubwire ngo njyewe ndi umugoyi ndi papa nk'iyi mama nubwo mfite ababyeyi rero nambabarire areke kujya kuvuga ngo abantu ngo ni umwana w'imihanda ngo nago ngo yafashe abantu nimba atafashe abantu kubera ikaba yaje kubatunga kamera akabashyiraho ibiganiro bipfuye n'abari gusebya abapasiteri kugira ngo baharabike umuntu ibyo bintu nibyo biba biramwinjiriza kuko hari amakuru numvisha avuga ko yuko ikiganiro kimwe iyo kirebwe n'abantu ijana ngo babishyure miliyoni muri ikiganiro cyanjye namuhaye amaze kubona nka miliyoni ijana byibuze ntiyafatamo n'ibihumbi bitanu nkabyime ni ukubera iki yabikoze njye rero ndagira ngo nisabire bambwiye ko yuko ikiganiro kimwe ku munyamakuru yaba ari icy'amafuti yaba atari icy'amafuti iyo kirebwe n'abantu ijana ngo umunyamakuru bamuhemba miliyoni ubu rero ikiganiro cyanjye igihe kimaze kureba abantu benshi pe kubera ko yuko nakoze ibintu ishaka imaze kwinjiza menshi mani naranarize yaranyoheje ndanarira ndi guharabika umupasiteri w'abandi ego ubwo ngubwo ndangije navuga tese nimba bakwishyura ya ukaba utamana bitanu ku mutima bimeze bite ndaje mushyire hanze
ubwo ngubwo nibwo nagiye gukorana na papa wansabi udukomedi mpahura n'abakobwa b'ishuri zanjye mbere iki kiganiro nagiranye nawe barangije bambwira turi agacucu ati wishyize hanze isa umwana ashobora kuzabibona naye akagira icyo gufasha cyangwa se umwana ugasanga ari kukubaza umubyeyi nyawe kubera ko yuko indimi ebyiri wabarageze wabarabwiye se w'umwana ati wanteye inda cyangwa se ukabeshya umupasiteri ati mwararyamanye ugasanga umwana nta cyizera kugiriye niyo mpamvu rero niyemeje gusaba Noheli imbabazi zimvuye ku mutima kubera ko yuko nyine ntago ndabatizwa ntabwo nsenga kubera ko yuko icyo nashakaga ni ukugira ngo mbone amafaranga yo kwita ku mwana wanjye niyo nyabona ntago mba naremeye kujya gusebya umuntu w'abandi ngo naryamanye nawe ndacyari muto ese nuwuhe mugabo wanjyana cyangwa we musore wansaba narashebeje umuntu w'abandi ngo twararyamanye abyumvisha yavuga ati nanjye azansebya cyangwa se yabyumva akavuga ati koko mwararyamanye ugasanga nyine nta cyizere mfite rero ikintu nifuza nshaka ngo mugira abantu bakurikira Noheli ntibacike intege kubera ko yuko abanyamakuru bamugwanya ntago tubizi nimba bavugisha ukuri cyangwa batavugisha ukuri kubera ko yuko barankoresheje kubera ikibazo nari mfite rero njye nsabye Noheli imbabazi mubwira ngo yere gucika intege buri wese ahahinze nihasarura nakomeza urugendo rwe ariko yere kugirana kimwe kimubangamira nambabarire kuko nabimusabye n'ura munyamakuru wanze kunyishyura mfite ikibazo buri munyamakuru wese nzajya ndabona nzajya muvuga buri nyamakuru wese mbonye mvuga ukuntu ari umuteka mutwe ngo yigize umwana w'imihanda ngo agomba kwihigira aduhigiraho mu bintu by'amafuti ashaka gutuma twishyirisha igisebo ugasanga turi no guharabika abantu b'abandi ejo n'ejo bundi byabagiraho ingaruka mbi rero Noheli nambabarire kandi n'ura mutipe yicuze nimba ari uwo gusaba Noheli imbabazi azimusabe kubera ko yuko yambwiye ibyo ndi bivuge kandi mu byanzanye na Kigali ntago byari birimo no mu byo navuze ntago byari birimo ni mu byo nari napanze ntago byari birimo kubera ko yuko Noheli simuzi njya numva ngo iwabo ni Rusizi ariko njye w'iwacu ni Rubavu rero ndi kumusaba imbabazi nturanye na Burarirwa nturanye na Burarirwa niwo mu rugo ubwo rero ndi kugira ngo uriya mutipe yicuze asaba imbabazi kandi agabanye n'ubwenge bwinshi kuvuga ngo ni umwana w'imihanda ugasanga ari gukinira ku bantu ngo ntiyabishyura ngo nayo yibuka ngo azagira ese nimba ikiganiro cyanjye yabonyemo nka miliyoni eshanu cyangwa icumi ko mbizi ko kimaze kurebwa n'abantu benshi banangiriye umuhwe kandi ibyo mvuga ari ibinyoma kubera ko atamperezamo n'ibihumbi icumi ariko niyihangana akomerezaho niyongera kumbwira tugirane ikiganiro njyewe tuzagwana wapi ntago nemera ibyo bakora umunyamakuru nyawe yubahiriza amategeko cyangwa amasezerano rero nibyo nashakaga mbere y'uko wenda Noheli agira icyo wenda icyo abivugaho ndumva nabanza nkamuhamagara nta kibazo kamuhamagare mubaze ikibazo ashobora kuba afitanye na Noheli cyangwa se oya umanze umubaze ikibazo ese mbere y'uko umuhamagara ngereka mbaze uyu mushiki wacu yego ubwo namuhamagara nyuma ibyo bintu mubipanga unika mwari muziranye unika mwari muziranye oya ntabwo tuziranye none se mwahuriye aho ngaho akubwira ko avuye he yambwiye ko avuye kureba umupasiteri ngako umupasiteri ngo ntabwo yizera ngo ibyo avuga nimba ari ukuri cyangwa atari ukuri ngako kubera ngo amakuru amufiteho ngo n'ikibazo ngo mfite ngo byatuma ngo buri umwe wese bimugirira akamaro angije nawe ubwo ati mbwira twumve ubwo ngubwo nibwo yanyeretse ubuhanuzi wakoze kuri mama Asia mama pasiteri ndangije ndavuga ati oke nta kibazo nimba ubizi neza kuri munyishyure nkavuza umwana wanjye nta kibazo ndabikora kandi nawe urabyumva nta kintu umuntu atakora kugira akemure ikibazo cyo afite uwo munsi wari yari yakoretse ikiganiro twe twakoze nawe sahari yakubwiye ko twari kumwe nandi nandi nari muri kumwe na Vava na G de Black uri umuhungu ukora indirimbo ama G de Black yego yanyeretse abantu benshi na Pastor Claude ari umupasiteri na Sam Gakire wo ku rugendo TV online agombazi ni bashyashya uyu mugabo ntabwo wamubonye muri icyo kiganiro yo uyu mugabo niwe wamubonye ndababonaga ariko ntabwo mbazi kubera ko mu rugari ni ikiganiro twakoze hano na Yemenyawe yari akirimo abantu baze kukibureba neza icyo kiganiro kirahari
abeshye umugoyi se gatoya kumamagara shirukana tabona arimo kwivugiraho yo muhi unika yo umeze ute fresh urihangana n'indi mu kiganiro nashaka kukubaza n'indi kumwe n'abatumirwa babiri ndi kumwe na profete byukura bagirana noheri aba ndi kumwe n'umukobwa bita Valentina wakoranye ikiganiro Valentina akavuga ati umuntu witwa Pionika ukora ku rugendo TV yaranshutse kugira ngo marabike byukura bagirana Ese koko byukura bagirana noheri hari ikibazo mwa mufitanye Yukura bagirane? Eh. Ikina wera byukura bagirane kare ntiti yanjye. Yes, uyu mukobwa arari kuvuga ati ngiye wanyemereye 10,000 ngo birangira ngo utabimaye ngo mbira ko mara biko umuntu none ngo ngiye ngo ndimo kwicuza. Uwo mukobwa mwicaje afite imyaka ingahe? Eh? Ubaze imyaka afite. Ufite imyaka ingahe? 22. Ufite imyaka 22. Arese igitama mbuga bashuka. Ngo nagura igitama mbuga bashuka. Kubera ikibazo umuntu aba afite runaka byatuma bamushuka ariko nyuma yaho ndakumva muhire ndakumva ye naho umwana uri mu kiraka 18 yego uzahamagara ukumva icyo kibazo okay byari uburyo bwo kugira ngo mwotinge kote zose ko ari ebyiri yukura bajyane ntacyo dupfa n'umusore mugenzi wanjye sinamugambanira ikindi kandi nubwo Valentina si umwana w'imyaka 14 nshuka ibintu byiza ikiganiro cyiza sawa urumva ko Unika bivuze mu buryo bubiri ati banza umbarize uwo mukobwa imyaka afite urayimusubije nyuma yongera avuga ati ntago uri umwana wo gushukwa cyangwa se ntago ari umwana wo kugira ngo nkubwire ibyo ugomba kuvuga kandi bidakwiriye urumva ko rero warashutswe kandi nyine ubwo uremera ko washutswe eh ndabyemeranira mu mpamvu naje gusaba imbabazi ndumva ko no iri no yagira icyo abivugaho ku giti cye icyo navuga isi yose nicaye imbere abanyarwanda muri rusange abantu bazi profete byukura bagirana noheri nta mwanzi ngira Njye umwanzi ngira ni igihe cyanjye nabibwiye abantu na Satani ushobora kuminduka akarwanya kuko icyamuzanye ni ukwiba kwica ndetse no kurimbura ikigaragara isi yose yumvishije ubugambanyi bwakorewe profete byukura bagirana noheri kugira ngo bamuharabike kugira ngo bamwite umusambanyi kugira ngo bamwite umuhehesi n'ibindi bitandukanye ariko icyo nabwira uyu mukobwa ndamubabariye kuko impamvu mubabariye nimwe yarashutswe ariko ashukwa kubera ko bamute nawe abona ko hari ibyo bamwijeje kandi abona yifite impamvu yuko umwana warwaye arembye ntacyo atari gukora simuzi sinigeze nanamumenya ubu nibwo mubonye ni nabwo abonye isura yanjye live nanjye nibwo mubonye rero icya mbere ni uko leta ibyumvishije ibi bintu bibereye aha kabira abanyarwanda bakabyumva isi yose ikabyumva ikumva ubugambanyi buri mu banyamakuru bamwe bashaka kungirira nabi nejo buri niragira ikibazo bazamenye ngo nzize bamwe mu banyamakuru bagerageza kugenda kungambanira hirya no hino rero uwo Pionika ndamubabariye kubyo yakoze Imana imubabarire n'abandi bose bazaza bitwaje izina profete byukura bagirana noheri baje kumarabika ndababariye kandi nawe wa mukobwa we ndakubabariye ariko biguha isomo bikwigishe n'undi munsi kutazongera kwizera abantu bagushishikariza gukora iki ibibi ahubwo uyu munsi unyemerenze kugusengera mu kiganiro Yesu agire gute ngusenga Imana ize ku buzima bwawe iguha amafaranga kuko urayakeneye ndetse igere mu muryango wawe ndetse n'abantu bose babonye kiriya kiganiro uvuga kuriya ko nagusambanyije mu by'ukuri bakaguhimbira n'inkuru ukaza ukayisubiramo ndetse numvishije uvuga ngo na Pastor Claude ngo
ngo mwaravuganye mu kiganiro twaravuganye ariko kubera ko ikomvishe nta gaciro bifite ya isakupa ubwo rero sinzi Pastor Claude sinzi namwe niba mwamuvugisha nk'abanyamakuru akagira icyo mwamubazaho ariko icyo nshatse kuvuga ni kimwe Pastor Claude nyine baramuhamagaye bari kumubwira ati se ko uyu mukobwa akuvuga ajyamanye na Noheli ati buriya twabyizera ubwo ngubwo arangije avuga ati se mukobwa urabizi neza cyangwa ahubwo ubagushutse cyangwa se ukaburi kubeshya kugira witwikire ndangije ndaseka ubwo ngubwo uramuhungu agira umujinya ngo ntago ubusetse ngo unyicike ikiganiro ngo kandi ndi bukwishyure banzere nayo mpamvu yanze kunyishyura hari wenda sinzi cyatumye yanga kunyishyura kandi mbizi neza ko kuri YouTube akoreye amafaranga menshi bitewe n'ubumamyi aba yakoze ubwo rero ndangije ndavuga ati mbabariye basi nari bidusoza ikiganiro aribwo Pastor Claude yagize umujinya arangije aramukupa ambonye araseka dushoje ikiganiro avuga ati se wa mukobwa ibyirimo neza urabizi avuga ati nta kibazo mfite ikibazo nyine nshaka n'igikemuka ko nzikosora nangije avuga tucunge neza ababana n'abimihanda koko yarabinyeretse ariko iyo ibuye ryamenyekanye nago ribarikisha isuka icyo nzi cyagiye kurekeraho kubera ko biko nta muntu uzongera kwizera ibye keretse naba ari kuvugisha ukora atari guharabika umuntu naho niyo ngera kuzana umuntu ngo yahuye na kanaka ngo cyangwa se ngo bavuze gucya na gucya nta muntu uzongera kumvishe bye nkuko abwira umuntu ngo shanga urambabaje cyane ngo nukuri mami ngo urambabaje cyane ariko na muntu uzongera kubyizera karakajamba ajya akoresha nago kazongera gukora yarambeshye nibyo nta n'inyungu nabigizemo ariko buri mwe wese nabashe kumbabarira icyabineye ndakibabwiye kandi nawe Noheli urakoze kumbabarira ariko bimpaye isomo nago nzongera kujya mu bintu by'amafuti ndakubabariye nk'umuhanuzi w'Imana isi yose byumve ko nkubabariye nta n'umwanzi ngira na piyoni kandamubabariye nabandi bose bamaguru cyenda bababariye kuko ijambo ryavuga ngo utababarira mwene se nawe nazababarirwa imana ni urukundo kandi uguma mu rukundo yibera mu mana imana ikaguma muri we umwami namenye cyangwa se cyo namenye ntabwo kinshishikariza kuba nagera gute ntarenganya abantu b'imana ndakubabariye na juste yaraje ndamubabarira nabandi bazagenda baza bicuza nkuko imana yambwiye ngo mwana wanjye buri muntu wese agufasheho ijambo nzamuzana imbere agusaba imbabazi no kuri mubabarire uyu mukobwa ngira ngo kandi niba mufite n'umutima wa kimuntu atange nimero ku buryo umuntu yagira gute yagira ikintu yamufasha washaka kumugura isukari isabune kugira ngo n'umwana amwumvishe ko arwaye ushobora no kuvuga ati ngiye kugura umwana we umuti tanga nimero ya telefoni mu kiganiro abashaka kumenya andi makuru n'abashaka kumenya ubugambanyi bwakoze bagambanira profete Noheli bazaguco bakwihamagarire ubaho kuri kwa nyako tanga nimero yawe nimero yanjye ni 079 366 3008 gisubiremo 079 366 3008 amazina ni Nikuze Valentine none Valentine rero ego ndashaka gusengera imana turi muri iki kiganiro sengera nta kibazo kugira ngo imana igukureho urubanza ndetse tubihamisha ikiganza ko yageze gute imana imubabariye natwe tukatumubabariye ego ubwo urakora ikimenyetso cyo guca bugufi upfukame dusenga imana imana iguhe umugisha Uwiteka Mana yamamagaye imana ishobora byose Imana iri hejuru y'amajuru Imana ivuga bikaba ndetse yategeka bigakomera nyuma yo kwihana ibyaha narundi rubanza umugaragu wawe aciye bugufi kubwo gushukwa agashukwa n'abantu bamurusha ubwenge bigiye umwuga w'itangazamakuru ariko Mana nabo ndabababariye nabo ndamubabariye mbihamishije ikiganza kuko uri Imana ikomeye muhesheje umugisha n'umwana w'urwaye ngo nagenda akire mu izina rya Yesu imiziro yose yagenzaga ubuzima bwe pela sala wi do bnf koniza ngo wi dry shando wi dry mando ya sika do bnf mana umukureho imigayo yose mbabazi z'uwiteka zimugaragareho igitinyiro cyawe kibe kuri uyu mwana umugaragareho Valentina mubari ibyaha byo kunywa inzoga mubari ibyaha byose yakoze mu izina rya Yesu atsinzwe n'urubanza ibyo yanyuzemo bidakwiriye mu izina rya Yesu ibyo yikuririye n'ibyo bamukuriyemo ubimubabariye Mana
abicare mugisha muri Kristo Yesu. Urakoze kuri Imana imugire neza kandi kabimutabaye. Mu izina rya Yesu. Amen. Valentina rero. Uzagenda ushaka umushumba. Ushaka umushumba akubatize. Yego. Wiga inyigisho z'umubatizo. Mbonye ukunda no kuririmba uzaririmbira Imana. Yego. Kandi uzagira kure kuko Imana iragukunda. Yego. Njye nkunda kubwira abantu ngo ntabwo uri umugome. Ibyo wakoze nturi umugome, ibyo wakoze kandi ntabwo uri Goliyati. Nebukadinezari nawe yagiye kurisha imyaka 7 ariko agarutse Imana iramwemera. N'umwana w'ikirara yavuye mu rugo kwa se yivumbuye ariko aragaruka Imana igira gute iramwemera. Rero Imana irakubabariye nyuma y'uru rubanza umve ngo Noheli na yindi nzika sinjya ngira inzika sinjya ndwara umuntu inzika ndakubabariye n'isi yose inkurikiranye yumve ko aba bantu mbababariye ari ababiteguye naho byanyuze hose ndakubabariye ariko za cyane ugende usenge wikorera ibyiza ureka abantu bagushuka wigumire mu Mana warufite n'ikivuzo cyo gushaka amafaranga Imana iraguhaye nabo badukurikiranye ariko bazakukoreraho umugisha yego kandi uhumure Yesu aragukunda yego n'umudayimoni wagutuma gunywa inzoga utazivaho Imana irambye ngo igiye kuzamugukuraho igiye kukumara inyota ujye usoma Bibiliya usenge cyane Yesu azakugirira neza abonyesha ndumva ari cyo navuga murakoze reka tunasoreza no ikiganiro nize neza kutazongera gushukwa amen amen no urakoze cyane kandi nawe mubabarire nkuko nange nkubabariye peyo niko mubabarire nkuko nange nkubabariye umubabarire kuko ndamubabariye nawe ndakubabariye tujye dukora ikosa tugacumura nitubabarirane ntacyo byabimaze ariko kuko nkubabariye nawe umubabarire namubabariye murakoze cyane murakoze cyane.